Ibihe byiza kuri mwe inshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere, ndetse n'ivuga ku bantu. Nge ugiye kubacira umugani w'uyu munsi ndi Jean Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragira. Rekanze mbacira umugani, babambuza umugani, nuzavika ntarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyagura bwarurira, uruvuru ruravugiriza agaca karacuranga nyina musambi sabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma, kera habayeho. Icyo tubasaba mwe mukidukurikira aka kanya ni ugukanda subscribe, like na share, ubundi ibiganiro Imbaduko TV ibategurira bikajya bibagiraho nta nkomyi. Uyu munsi rero twabateguriye kubacira umugani w'umukobwa Karisimbi. Kera mu Rwanda habayeho umwami abyara umwana w'umukobwa amwita Karisimbi. Yabaga mu nzu yo mu gikari akahabana n'abandi bakobwa umunani. Nyina yari yaramubujije kujya ajya hanze n'abandi bakobwa. Rubanda rwo hanze rukajya rwifuza kumubona kuko ngo yari mwiza byahebuje, ariko ntibamubone kuko atasohokaga. Bukeye ba bakobwa babanaga baramubwira bati ngwino tujye kwahira ishinge, tujye no kota akazuba ko hanze. Abanza kwanga agira ati mama yarabimbujije. Bagumya kumutitiriza, bukeye aratinda arabyemera. Babaduka mu museke baragenda. Bageze aho bahira ishinge babwira Karisimbi bati wowe ntuzi kwahira, sigara wicaye aha maze utumenyere n'izi nkoni zacu. Turakwahirira maze nitugaruka tugusange hano, maze twiyuhagire niturangiza tubyine tunisanzure mu biganiro by'urungano. Turi butahe butangiye kugoroba. Bamaze kugenda ndetse batangiye kwahira ishinge, ubwo wa mukobwa Karisimbi nawe atangira kurigita mu butaka. Abonye ariho arigita atangira gutaka ahamagara abandi ati nimuntabare ubutaka buramize. Baratinda baramwumva baza biruka. Bageze hafi basanga amaguru amaze kurigita. Bagize ngo bamufate amaboko, igihimba cyose kirabacika kirarigita. Bibananiye barataka batabaza. Birukira gushaka amasuka, baracukura basanga yagiye kuzimo atakigaragara. Umugoroba ukubye barataha. Bageze muhira bavuga ibyabaye ko Karisimbi yari gise, bakagerageza kumugarura bikananirana. Umwami se abyumvise arumirwa abura icyo avuga. Bitinze ahebera urwaje atubwa Imana y'u Rwanda imugize umutabazi, agiye kuba umucengeri muri urwo Rwanda rw'ikuzimu. Karisimbi yageze ikuzimu ahasanga umwami w'ikuzimu wabaga mu nda y'incira. Uwo mwami yamaze kumwumva ava mu gihu cy'iyo nzoka araza aramuramutsa. Baratinda na baganira, ugiye gucya yisubirira muri cya gihu cye. Bwakwira akajya akivamo agasanga Karisimbi, bwajya gucya akagisubiramo. Bakomeza kubana batyo batarebana mu maso. Bamaze kumenyerana uwo mwami aramurongora, bakajya babana nijoro ku manywa umwe akabukwe undi ukwe. Bigera naho babyarana abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Hashize igihe ba bakobwa bagenzi ba Karisimbi basubira kujya kwahira ishinge hahandi yari gitiye, baza no kubyina. Karisimbi yumvise ko bagenzi be bagarutse kwahira abahamagara aririmba ati Karisimbi yajyanywe n'incira y'ikabugondo itukuje ijisho nk'indubaruba, ifite amenyo yera nk'amasaro, yambaye urunigi rw'umujijima rusa nk'amasaka. Bagenzi be babyumvise basubira imuhira biruka, babwira umwami se wa Karisimbi ko bumvise umuntu uhamagarira ikuzimu avuga ngo
babwire se na nyina ko yajyanywe n'incira y'ikabugondo bagakeka ko ari Karisimbi. Umwami ati wenda n'umuzimu we mwumvise umukobwa biyo aribagirana. Umunsi umwe imvura igwa ari nyinshi isanga abana ba Karisimbi bakurikiye inka mu rwuri. Babonye imvura iguye bajya kugama imuhira, bagezeyo nyina yanga kubakingurira. Abana batabaza se, nyina arababwira ati murishinyagurira mumugize ntimwagize rimwe mukamubona mu maso. Imvura imaze kubarembya, se ava mu ncira aza kubakingurira, abana bajya mu nzu. Agize ngo asubire mu gihu cye cy'incira, umugore aramugwatira ati ntiwongera kuncika. Umugabo ati ndekura ndahinduka intare nkakurya. Umugore ati ntajye ngahinduka yo nkakurya. Umugabo ati ndekura ndahinduka inkuba nkagukubita. Umugore ati ntajye ngahinduka yo nkagukubita. Umugore aramubwira ati nkubita agapfunsi ngukubita kandi tuve ibuzimu tujye ibuntu. Cya gihu cy'incira bagishyira hanze baragitwika. Baragitwika kivamo abagaragu n'inka, nuko batangira kubana nk'abandi bantu. Bimaze iminsi umugore ati nkumbuye iwacu. Umugabo we aramubwira ati genda ariko uzabanguke kandi uzandamukirize abo muri urwo Rwanda rwo hejuru. Nuko abagaragu baramuheka we n'abana be uko ari batatu. Karisimbi ajyana n'ishyo ry'inka umugabo we yoherereje sebukwe agira ati umumbwirire uti ngiye inkwano umwami wo hasi yoherereje uwo hejuru. Kandi yungamo ati uwo mukobwa wawe Karisimbi yabaye umuhuza w'ibihugu byacu byombi. Nuko Karisimbi aragenda asohoza ubutumwa. Aratinda aramukanya n'ababyeyi ndetse na ba bakobwa bagenzi be b'abana be nabo babona u Rwanda rwo kwa sekuru. Bota akazuba ku Rwanda rwo hejuru. Igihe cyo gutaha kigeze barasezera. Karisimbi asigira nyina wa mwana w'umukobwa agira atazashyingirirwe i Rwanda, abazabyara nabo basaza be bazabyarira ikuzimu bazabe abahuza b'u Rwanda rwo hasi n'urwo hejuru. Nuko Karisimbi n'abana be barataha. Amaherezo baratunga baratunganirwa. Singe wahera hahera umugani. Mwakoze cyane kudukurikira nshuti z'akadasohoka za Impinga TV. Aha niho dusoreje umugani uyu munsi, umugani wa Karisimbi, umugani wo hambere ukubiyemo ubutumwa bwinshi ndetse ushobora no gususurutsa. Icyo tubasaba ni cya kindi mwe mudasanzwe mudukurikira ni ukujya aho hantu hari akantu gatukura mugakanda subscribe mukinjira mu muryango mugari, maze ibiganiro tubategurira bikajya bihita bibageraho nta nkomyi. Nimugire amahoro.